Gereza mu nzu y'Imana. Reka dusome Yakobo 5:16 tugeze kuri 18. Turaganira ku magambo avuga ngo gusenga kuzana itandukaniro. Haleluya. Yakobo 5:16 tugeze kuri 18, haravuga ngo: "Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo." Haleluya. Gusenga kuzana itandukaniro. Yesu ashimwe cyane. Gusenga kuzana itandukaniro. Ubuzima bw'umuntu usenga n'udasenga bizatandukana rwose. Ushobora kumbwira uti: "Se ko mbona ntaho dutandukaniye, turasa, ko mbona ari abasenga n'abadasenga twese dusa, bitandukaniye hehe?" Ariko nagira ngo ko umuntu wese usenga, gusenga kuvuye mu mutima, byanze bikunze hazabaho itandukaniro. Haleluya. Kuko twebwe tutabasha kubireba, iyo turebye inyuma abantu bari mu nsengero, abantu barimo bagenda hirya no hino bajya gusenga, twese tubona basenga, ntabwo tuba tuzi itandukaniro. Ariko gusenga ndimo mvuga kuzazana itandukaniro ni ugusenga kuvuye mu mutima. Haleluya. Guterana bitandukanye no gusenga. Umuntu ashobora guterana ariko adasenga bivuye mu mutima. Ashobora no kugira ikibabaje amasengesho yo ku munwa ariko atavuye mu mutima. Haleluya. Umuhanuzi Yesaya yabivuzeho, avuga amagambo agoye cyangwa se ababaje mu gice cya 29 na Mariko 7:6-7 na Matayo 15. Ndibaza, aravuga ngo basenga ku munwa ngo ariko imitima yabo ikamba kure. Simvuga uko gusenga. Haleluya. Twebwe abantu tubirebeye inyuma twabona abantu bose basenga, ariko Imana niyo imenya ngo baransenga n'amagambo ariko n'imitima irahari. Yesu ashimwe. Haleluya. Ni Imana yonyine yabasha kujudginga, ni Imana yonyine yabasha guca urubanza ikavuga ngo uyu muntu uramufite wese. Ariko twebwe turebeye inyuma ntabwo twabimenya. Ariko icyo tuzamenya ni iki? Itandukaniro ryo rizagaragara. Haleluya. Rizagaragara byanze bikunze. Gusenga rero kujya kuzana itandukaniro. Amen. Abantu bose basenga n'umutima wose, bashaka Imana n'umutima wabo wose, haleluya, bazagira itandukaniro bakiri na hano mu isi. Nta hantu bazahurira n'abadasenga. Yesu ashimwe cyane. Gusenga kwawe ntabwo gupfa ubusa. Iri jambo twasomye muri Yakobo riratubwira ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo yasenganye umwete. Bakongera bakatubwira ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Ese urabyemera ko Eliya yari umuntu umeze nkatwe? Icyazanye itandukaniro ni ikihe? Ni uko Eliya yasenze kandi agasengana umwete. Haleluya. Bibiliya yavuze ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ariko asenga cyane asaba ko imvura itagwa, hanyuma imvura irahagarara. Murumva hatarimo itandukaniro hagati ya Eliya natwe? Icyazanye itandukaniro si ikindi, ni ugusenga. Haleluya. Bya bindi bikoreka kugira ngo imvura igwe, gakeya twize mu ishuri turakazi. Mu nyanja ubushyuhe buraza bugakubita ku nyanja, amazi akagira gute? Agahinduka vapeur, akajya mu kirere, bigakora ibicu, imvura ikagaruka. Iyo cycle izana imvura ntabwo yari yavuyeho, ariko gusenga k'umukiranutsi, haleluya, guhindura ibihe. Imvura irahagarara kubw'amasengesho y'umugabo urimo gusengana umwete. Niki cyazanye itandukaniro hagati ya Eliya natwe? Ni ugusenga. Bibiliya iravuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ariko gusenga kwazanye itandukaniro. Na n'uyu munsi abantu bitanga mu gusenga bazagira itandukaniro. Haleluya. Imisengere yabo izagira ibintu ihagarika, igire n'ibindi izana. Iyo dusoma ubuzima bwa Eliya muri kiriya gitabo cy'Abami, ntabwo batubwira muri détail uburyo yasenze, ariko hano muri Yakobo barabitubwira ngo yasenganye umwete. Yesu ashimwe cyane. Hari déclaration yakoze ku mwami Ahabu, aramubwira ngo manuka wihuta kuko imvura igiye kugwa, ariko arangije aragenda arasenga. Haleluya. Uyu munsi turi mu gihe kitoroshye aho tuvuga tukatura ibyiza ariko ntitugire umwanya wo gusenga. Ibyiza watura nutabiherekesha amasengesho uzarinda usaza utabituyemo, ariko nubiherekesha amasengesho ibintu bizahinduka. Kaduhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana ko umuryango wo gusenga ukinguriwe abantu bose, abize n'abatarize, abatunze n'abadatunze, ariko umwanzi wacu arabizi, niyo mpamvu abirwanya yivuye inyuma. Yesu ashimwe cyane. Arakubwira ngo kizwa ariko ntukabye, jya mu materaniro ariko si ngombwa gusenga. Biriya bintu barimo bavuga ubwo batangaza amasengesho y'iminsi 21, buriya nibyo abantu bajya bayobora gahunda. Buriya ni pasiteri urimo kubivuga, wenda na ba Oliva, wenda n'abajya bavuga ubutumwa bwiza, ariko si iby'abantu bose. Nagira ngo mbwire ko ari iby'abantu bose. Haleluya! Gusenga kwawe kuzazana impinduka, kudasenga kwawe kuzakereza impinduka wagombaga gukora. Imana yacu itugirire neza. Haleluya! Abafite ubuzima busenga ntibasenga kuko babonye umwanya, barawurema. Muranyumva, nshuti z'Imana? Yego rwose. Haleluya! Abafite ubuzima busenga ntabwo basenga kuko babonye umwanya, barema umwanya mu nshingano bafite, bagakuramo umwanya bagasenga. Nutegereza gusenga wabonye umwanya, uzarinda usaza utawubonye. Iyi si itugize busy, iraduhugije, turasiganwa, turashaka imibereho, kandi ntacyo bitwaye, ariko umuntu ashobora kubigendanisha kandi bigakunda. Haleluya! Imibereho akayishaka ariko akanasenga. Ntabwo iyi si uzayishobora nutagira ubuzima busenga ku giti cyawe. Uzaba umukristo uterana, twishime kuko urusengero rwuzuye, ariko bigarukira aho ngaho. Impamvu tudafite impinduka igaragara uyu munsi mu bakristo, impamvu tudashobora gukora ibintu nk'ibyo ariyo yakoze, ni uko nta mwanya duhaye gusenga. Imana itubabare kandi tugirire ubuntu. Imyaka maze mu gakiza, iyo nza kuba narayisengesheje neza uko bikwiriye, mba ndi umugore utandukanye n'uwundi w'uyu munsi. Uri muri baza ubwo se niba afite ubukererwe, noneho njyewe meze nte? Nyine nawe urabyumva. Imana yo mu ijuru itugirire ubuntu. Haleluya, haleluya! Abantu basenga bazakurusha kwera imbuto zikwiriye abihannye. Bazabikurusha, bazagwiza umwuka w'Imana muri bo, hanyuma bere imbuto zikwiriye abihannye. Abantu badasenga bazagumana imirimo ya makamere nubwo baba bamaze imyaka 10 ari abakirisito. Haleluya! Umuntu usenga azakurusha kwera imbuto zikwiriye abihannye. Uzamusangana kwihangana, uzamusangana ubugwaneza, uzamusangana urukundo rutarobanura. Haleluya! Ikindi, uzamusangana imbaraga hejuru y'icyaha. Umuntu nadasenga, icyaha kizahora kimubasha. Biradukomangira igitondo n'umugoroba kandi ntabwo birobanura. Rirya rari rikomanga iwawe, n'iwacu rirakomanga, ariko igituma bamwe bagwa abandi ntibagwe ni uko bamwe bagwije imbaraga zo gusenga. Bibiliya irambwira ngo Yesu nawe yarageragejwe nk'uko abantu bose bageragezwa, ariko we ntiyigeze agwa. Haleluya! Twakwitegereza ubuzima bwe, tugasanga buri joro yararaga asenga. Bibiliya yaduhishe uburyo yasengaga, Bibiliya yaduhishe icyo yavuganaga n'Imana, ariko yaduhishuriye kimwe kandi kiduhagije: buri joro ngo yararaga asenga, bwacya mu gitondo akajya kwigisha abantu no kubagirira neza. Isi arinda ayivamo ataguye. Haleluya! Iyo umuntu yabaswe n'ubuzima bw'icyaha, agera igihe akavuga ngo nta bakiranutsi babaho. Muranyumva, nshuti z'Imana? Iyo hari ikintu cyakunaniye kandi usenga kandi uterana, reka mbyite guterana, iyo hari ikintu cyakunaniye kandi uri umukristo uterana, ugera igihe ukibwira yuko n'abandi bantu bose byabananiye. Iyi si ifite abakiranutsi. Haleluya! Barahari mu ngero z'imyaka yose. Harimo abasore bakiranuka, harimo abakobwa n'abagore n'abagabo bakiranuka. Niba byarakunaniye, uyu munsi winjiye mu masengesho ushaka Imana, uraza kugira imbaraga zo kubibasha. Haleluya! Birashoboka ko umuntu yabaho atiyanduza, birashoboka ko umuntu yabaho atangana. Kaduhese icyubahiro. Haleluya! Yadukinguriye uwo muryango kugira ngo twese twinjireyo. Imana yacu itugirire neza. Haleluya! Abantu basenga bazakurusha amahoro menshi yuzuye mu mitima yabo, kubera ko iyo dusenze dutindana n'Umuremyi w'ijuru n'isi. Haleluya! Ubwoba bw'imibereho bugashira, umutekano ukagwira mu mitima yacu, tukagira amahoro menshi no kunyurwa kwinshi. Haleluya! Kubwo gutindana n'Ishobora byose, ikwanduza ibyiza byayo, igusiga ibyiza byayo, ukagira amahoro menshi mu mutima. Igituma abantu bahangayika ni ukubera ko tudatindana n'Umuremyi w'ijuru n'isi. Haleluya! Imihangayiko y'iyi si irahari kandi iratuzengurutse. Nongere mvuge ngo ikomanga iwanyu, ikomanga n'iwacu. Bibiliya irambwira ngo nta kibazo kitari rusange mu bantu. Burya na cya kindi ufite ni rusange mu bantu. Muri Afurika kirahari, mu Rwanda kirahari, Kigali kirahari, mu Burayi kirahari. Nta kibazo cy'umwihariko ufite, ariko ibituma umuntu agumana amahoro yo mu mutima ni ugutindana n'Imana. Haleluya! Ukagira amahoro menshi atemba nk'uruzi, ukabibamo nk'aho bidahari, atari ibyo wigirisha, kuko watindanye n'Imana ikaguha ku mbaraga zayo. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugabo twakurikiye witwa Kirisito nta na rimwe yigeze ahangayika. Yesu ashimwe. Haleluya! No hafi y'urupfu ntiyigeze ahangayika. Amena. Ikintu giteye agahinda ni uko Abakirisito ba none ubwoba butumaze, nyamara umugabo twakurikiye atarigeze agira ubwoba n'umunsi wa rimwe. Haleluya. Igihe kimwe Pilato yaramubwiye ngo: "Se ngo ntabwo uzi ko mfite ububasha bwo kukwica no kugukiza, bwo kukubamba no kwanga ko bakubamba?" Haleluya. Aramusubiza, Yohana 19:11, ngo: "Ntiwagira ububasha bwo kugira icyo untwara utabuhawe bivuye mu ijuru." Uwo niwe mugabo twakurikiye. Haleluya. Yari ari hafi yo kubambwa, yakabaye afite ubwoba bw'urupfu, ariko aramusubiza ngo: "Ntiwagira icyo ubasha kuntwara utagihawe kivuye mu ijuru." Haleluya. Abatsindana nawe bagira amahoro menshi, bamenya neza ko Satani ntacyo yabatwara Imana itabyemeye. Reka tumwikomezeho. Haleluya. Shaka umwanya muri gahunda zawe, shaka umwanya wo kwihererana n'Imana. Oh haleluya. Ntacyo kuzimu yabasha kuntwara atabihawe n'ijuru. Ni ukuvuga ngo icyangeraho ni uko Imana iba yabyemeye. Niba ntarangaye, mfite ubuzima bubana n'Imana, ikingeraho Imana yagisuzumye, yagishyize mu kayunguruzo, iravuga ngo: "Iki ngiki ngiye kwemera ko kimugeraho, kirasiga gikomeje amaboko ye." Haleluya. Kirasiga kimwongeye uko yagendanaga n'Imana, kirasiga kimwongereye kwizera. Erega hari ukwizera utazasoma muri Bibiliya, hari ukwizera utazigishwa n'umuntu, hari ukwizera uzimenyera uciye mu kibazo ukabona ntikikwishe. Haleluya. Ugaca mu muriro ukabona ntugutwitse, ugaca mu mazi menshi ukabona ntagutembanye, wasohoka hariya hakurya ukaba utandukanye natwe tutaciye muri icyo ngicyo. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Aragikwiriye Umwami w'abami. Oh haleluya. Nshuti z'Imana, gusenga ntabwo ari umwanya upfuye ubusa, gusenga ntabwo ari iby'abaswa. Tugeze mu gihe abantu batekereza ko gusenga ari iby'abashomeri n'abaswa batagira amafaranga n'abaswa batagira za diporome. Ariko icyaduha abanyabwenge bakanasenga n'abanyamafaranga bakanasenga. Haleluya. Abantu basenga bazakurusha impano zaka. Haleluya. Impano ni ikintu umuntu ahabwa atagikoreye. Mu nyumva, inshuti z'Imana, impano, imihamagaro, ibi bintu byose Imana idushyiraho ntabwo tuba twabikoreye, si uko tuba twabisengeye. Ni Imana idesida, ikagena mu bumana bwayo, muri souveraineté yayo, ikavuga ngo: "Kanaka muhaye impano yo kugira gutya na gutya." Abantu ku isi yose bafite impano, ariko kugira ngo impano zake ni abantu basenga. Icyakubwira impano zisinziriye muri wowe, icyakubwira umumaro wagira mu gihe cya none, icyakubwira umumaro wagira mu bwami bw'Imana. Impano z'abantu benshi zarasinziriye. Igituma zaka, twazireba tukumva turazifuje, ni uko abo bantu baba batindanye n'Imana. Haleluya. Aya majwi meza mufite, bana banjye, mwagerana n'Imana kure. Haleluya. Ariko abantu baririmba bikagera kure, bikazana impinduka, ni abantu batindana n'Imana, ntabwo ari amajwi gusa. Imana itugirire ubuntu kandi tugwirize imbaraga muri iki gitondo. Nanjye ndabikeneye. Turacyari ku rwego rwo gusogongera gusa, ntabwo turasenga, kuko iyo dusenga byari kuba bizwi muri iki gihugu, byari kuba bigaragara, umusaruro wari kuba ugaragara. Imana ikugenderere kandi nanjye ntisige. Haleluya. Abantu basenga kandi bazakurusha kumenya icyo Imana ivuga. Amen. Bazakurusha kumenya icyo Imana ivuga, bazamenya icyo Imana ibavugaho batarinze kubaza abantu. Nari mvuze ngo batarinze kubaza abantu. Haleluya. Batarinze kujya kuraguza no kujya gushaka umuhanuzi w'ibunaka. Abantu batindana n'Imana, Imana iravuga. Yaravuze ngo: "Intama zanjye zumva ijwi ryanjye." Ese niba uri uwo mu ntama zayo, kuki utaryumva? Umuhanuzi akaza aje gukonfirima icyo wavuganye n'Imana. Ubunebwe bwo kudasenga buteye abantu kwirirwa babaza, babariziriza, babaririza. Uwo ni umwuka w'ubupfumu. Imana itugirire ubuntu. Umuntu utindana n'Imana azakurusha kumenya icyo Imana ivuga. Imana iravuga muri Bibiliya, Imana iravuga no mu zindi détails zirenze Bibiliya. Haleluya. Kuko hari igihe uhagaze mu kintu, nanjye kuvuga ngo kitanditse muri Bibiliya, ariko nshatse ntanabivuga. Hari igihe uhagaze muri situation, washakisha imirongo ya Bibiliya ivuga kuri iyo situation ntuyibone. Muranyumva, nshuti z'Imana? Ugashakisha ikintu kivuga kuri ibyo bintu muri Bibiliya. Wenda ukabibona in general, ariko ukaba ukeneye détails zikubwira neza neza icyo wakora. Hanyuma iyi Mana igaseruka ikakubwira. Haleluya! Iravuga, iracyariho, ntaho yagiye, ariko abantu bari busy. Imana idutabare kandi tugaruke muri iki gitondo. Haleluya! Abantu basenga kandi nimuca mwembi mu bihe by'ibibazo ntabwo muzasa. Bafite imbaraga zo kwikomeza kuwiteka. Abamama, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Abamama basenga bazatandukana n'abadasenga. Abadasenga bagira urusaku rwinshi. Parapapapapa. Ibibazo byabo bizwi ku isoko, bizwi mu rusengero, bizwi muri karitsiye, baratabaje. Ariko abamama basenga bavugana n'Imana. Haleluya! Ibyabo babibwira Uwiteka. Mushobora kuba muhagaze mu kibazo kimeze kimwe, ariko umuntu ubana n'Imana akikomeza kuwiteka akahatambuka ntacyo abaye. Haleluya! Undi kikamusigarana, kikamuhitana, kikamuvana mu byizerwa, akabihirwa muri uru rugendo, ariko bikomeza kuwiteka. Oh haleluya! Barahatambuka. Mu bibazo ntituzasa. Niba usenga undi adasenga, mu bibazo ntabwo tuzasa. Uzasiga urusaku inyuma yawe, uzahasiga ibaba, niko bavuga. Ariko abantu basenga bazasohokana ubuhamya hariya hakurya, bazasohokana amashimwe hariya hakurya, nta nduru basize inyuma yabo. Mana yacu, tugire neza. Haleluya! Mu bihe by'ibibazo abasenga n'abadasenga ntabwo bazasa. Abasenga bafite imbaraga zo kwikomeza kuwiteka kugeza igihe baboneye ubutabazi. Haleluya! Abantu basenga kandi ntabwo batungurwa. Munyemerere nkavuge. Haleluya! Impamvu badatungurwa, imyuka yabo iba mu nama z'Uwiteka. Yesu ashimwe. Ntabwo nabivugaho cyane kuko ntabizi cyane, ariko Uwiteka nawe agira board. Murabizi, ibigo bikomeye biba bifite board, ahantu bakora inama bakagena ibintu. Rimwe na rimwe bakagena ibintu bakagenera abakozi bo hasi batazi ibyavugiwemo. Masikini, uwo birukana bakamwirukana, uwo bapromotinga bakamupromotinga muri board y'ibigo bikomeye. Imana nayo igira board. Haleluya! Yeremiya 23:22. Ubuhanuzi bwa Yeremiya 23:22 harambwira ngo: "Ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye, iyo baba baraje hehe? Muri board yanjye." Haleluya! Icyiza cy'iyi board, cy'iyi nama, abantu bose bemerewe kwinjirayo. Haleluya! Ariko hari ikibuza abantu kugerayo, ni icyaha. Muranyumva, nshuti z'Imana? Board y'ikigukoreramo ushobora kuba utari mu bantu bayijyamo. Yesu ashimwe. Ushobora kuba uri umuntu wo hasi utari mu badesida, ariko iyi board y'Umuremyi w'ijuru n'isi yemerera abakiranutsi ko bayinjiramo. Haleluya! 23:22 harambwiye ngo: "Ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye." Ni ukuvuga ngo ufite amahirwe yo kwinjira mu nama z'Uwiteka. Haleluya! Nari mvuze ngo abantu basenga ntibatungurwa, kuko izi nama z'Uwiteka imyuka yabo igerayo. Haleluya! Iteranira muri iyo board. Ngo iyo baba barahagaze mu nama zanjye, baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye, bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi. Ni ukuvuga ngo abahanuzi bari barimo kubwirwa ni abahanuzi bahanuye batavuye muri board y'Uwiteka, batavuye mu nama y'Uwiteka, babihanura uko babishaka, bitandukanye n'icyo Imana ivuga. Haleluya! Hari abantu benshi bicaranye Imana yaravuze, batari sure 100% ko ari Imana yavuze, ari umuntu wavuze. Yesu ashimwe. Haleluya! Umuntu iyo akubwiye ngo "Imana irambwiye ngo", ubwirwa n'iki ko ari Imana ivuze cyangwa ko ari uwo muntu uvuze? Mubibwirwa n'iki? Mwizera kuko ari umukozi w'Imana, kandi aho abanira n'Imana ye muba mudahari. Muba muhari se? Aramutse yaraguye bitaramenyekana, ntabyo waba uzi. Aramutse ari umubeshyi, kereka byamenyekanye, ntabyo waba uzi. Dukeneye twese kwiyinjirirayo mu nama y'Uwiteka. Haleluya! Umuntu yakubwira ukumva kirahamanya n'icyo usanganywe mu mutima wawe. Birashoboka ko yakubwira wenda icyo udasanzwe uzi, ariko mu minsi mike kubwo gusenga Imana, Imana ubwayo ikagukonfirima. Haleluya! N'ubundi ushobora kwicara ku bintu ngo Imana yaravuze, atari Imana yabivuze, kubera ko wanje kuza ngo ufate umwanya winjire muri iyi nama twese tudahejwemo. Muranyumva, ashize Imana? Haleluya! Turacyakundanye? Nishe amasezerano yanyu mwicaranye. Hari umugani w'Ikinyarwanda ntibuka ukuntu uvuga, niba uvuga ngo kwizera umutogoto w'inkono, ndavuga ngo iki? Hari uwandusha wakwi ku ijambo rya nyirayo. Aha, haleluya! Aho kwicara ku mutogoto w'inkono, wakwicara ku ijambo rya nyirayo. Biravuze ngo hari amasezerano amwe abantu bagendana ameze nko kureba wa mutogoto w'inkono, kuko ntibigeze bashaka ijambo rya nyir'amasezerano. Haleluya! Ni ukuvuga ngo umuntu yitekeye ibyo kurya, amaze kubyitekera ntacyo yakubwiye ko ari buguhe, ariko urimo urabireba, urimo urabibarira uti biri bushye tu, ariko ntibavuganye na nyirabyo. Haleluya! Inama z'Uwiteka ziradufungukiye twese. Tureke kwicara ku masezerano tutazi niba ari ay'ukuri cyangwa atari ay'ukuri. Muri board y'Uwiteka twemerewe kwinjirayo. Haleluya! Ngo iyo baza kuba baraje mu nama zanjye, aduha karibu mu nama ze. Baricara, niba bicara, niba bahagarara, ko simbizi uko bameze, ariko baradesida bakavuga ngo tugiye gukora ikintu iki n'iki, kanaka tugiye kumugirira neza, yarasenze cyane, tugiye kunyuranya ibihe ku buzima bwe. Abasekuruza be bari barakoze ibi n'ibi n'ibi, bituma Satani yigarurira umuryango wose, ariko habonetse umusore, habonetse umukobwa usenga, tugiye kunyuranya ibihe kuri uyu muryango. Haleluya! Mu nama z'Uwiteka bakavuguruza ibi, katumuha icyubahiro. Haleluya! Aragikwiriye Umwami w'abantu, ni umugiraneza. Tekereza umuntu ukuzi n'intege nke zawe, ariko ntiyange ko winjira muri board ye. Muri board z'ibigo bikomeye hari ukuntu utahagera kuko utujuje ibisabwa: amashuri ntashyitse, experience ntizishyitse, nta bindi bigo bikomeye wayoboye. Bafite impamvu nyinshi zo kukubuza kwinjira. Barakureba n'inama zawe bagasanga ni ngufi cyane, ntacyo zabamarira. Ariko mu nama y'Umuremyi w'ijuru n'isi, haleluya, atwemerera twese. Icyo yanga ko kijyayo ni kimwe, ni icyaha. Imana yacu dutabare. Haleluya, haleluya! Ubuzima budasenga bumeze nko guhabwa imfunguzo zikingura inzu ubikiwemo ibyiza byose, ariko izo funguzo ukazifata ukanga gukingura inzu. Muranyumva, nshuti z'Imana? Ubuzima budasenga bumeze nk'uko umuntu yaza akaguhereza urufunguzo, akakubwira ngo uru rufunguzo rufungura inzu yanjye iri i Nyarutarama, akaba ariho mvuga. Haleluya! Iyo nzu uyibikiwemo ibyiza byose, nugerayo uzafungura wiserive buri kintu ushaka. Ubuzima budasenga bumeze nko kugumana izo mfunguzo, ukagira ubute bwo kujya kuri iyo nzu, ukavuga uti nubwo birimo, ariko ndumva nifitiye ubute bwo kubyuka nijoro, ndumva nifitiye ubute ibyo bintu byo kwiyiriza. Kwanza ntabwo scientifiquement vraiment birimo n'ubwenge, ndarwara igifu. Ubwo buzima bwo kwirirwa ngo nakingiranye ndasenga, mfite ibindi bintu nakabaye nkora by'inama, mfite telefoni z'akazi ngomba kwitaba, ufite urufunguzo ariko wanze kujya gufungura. Niko ubuzima budasenga bumeze. Muranyumva, nshuti z'Imana? Haleluya! Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 10, umurongo wa 19 n'uwa 21. 10, 19, 21, harabwira ngo dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Haleluya! Nkunda Bibiliya. Nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose, barabihamya, barabishimangira. Amen. 21 ngo muri uwo mwanya yishimira cyane mu Mwuka Wera, aravuga ati ndagushima Data, Mwami w'ijuru n'isi, kuko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga, ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ariko wabishatse. Haleluya! Harya abarokore tutize twihumuriza tukavuga ngo Imana yabihisha abanyabwenge. Ntabwo ari ubwenge bwo mu mashuri, ni mu bushake. Abajene ni mwige, abagifite amahirwe yo kwiga ni mwige. Haleluya! Yego, hari igihe abapasiteri batize umura, nanjye ndi muri abo ngabo. Hari igihe abapasiteri batize bafatira ijambo bakaricurika ngo muri uwo mwanya yishimira cyane mu Mwuka Wera, aravuga ati ndagushima Data, Mwami w'ijuru n'isi, kuko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga, ukabimenyesha abana bato. Ibi si ukubura ubwenge bwo mu ishuri n'ubuhanga bw'isi cyangwa ubumenyi, ni mu bushake aho mufite uburyo. Haleluya! Ariko bameze nk'abana batoya ni abantu bafite imitima ishaka Imana, ni abantu bizeye Imana nk'abana batoya. Icyo ijambo ry'Imana rivuga baracyakira nk'abana batoya. Haleluya! Yesu ngo yishimira mu mwuka, aravuga ngo: "Ndagushimira ko ibi bintu wabihishe abanyabwenge n'abahanga, abishingikije ku bwenge bwabo warabibahishe, ubihishurira abantu bafite bameze nk'abana batoya, bafite umutima wakira ubwami nk'abana batoya." Haleluya! Yesu aravuga ngo nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. "Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose." Haleluya! Muri Matayo 16:19 haravuga ngo: "Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru." Umva uko Bibiliya, ijambo ry'Imana ivuga, iravuga ngo: "Nzaguha imfunguzo z'ubwami bw'ijuru. Icyo uzaboha ku isi kizaba cyaboshywe n'Imana mu ijuru." Munyumve neza, ninde wabanze kuboha? Ninde wabanje kuboha? Ni umuntu. Haleluya! Ninde? Ni umuntu. "Nzaguha imfunguzo z'ubwami bw'ijuru. Icyo uzaboha ku isi," wowe nanjye, abantu, "icyo uzaboha ku isi kizaba cyaboshywe n'Imana mu ijuru, kandi icyo uzabohora ku isi kizaba cyabohowe n'Imana mu ijuru." Haleluya! Tekereza imfunguzo dufite tutarimo dukoresha. Ubuzima budasenga bumeze kwa kundi umuntu afite imfunguzo zifite ahantu zimwinjiza, azakura ibyiza byose abikiwe hano ku isi, azakura imbaraga zimuherekeza mu rugendo akazarangiza amahoro ataguye, atabivuyemo, azakura imigisha yose Kirisito yamufatiye, ariko urufunguzo yagize ubunebwe, yanze gufungura. Imana itugirire ubuntu, kandi muri iki gitondo itwuzuza inyota yo gusenga. Haleluya, haleluya! Abafite ubuhamya bw'ibyo Imana yigeze gukora mu buzima bwabo, hari ibintu twahawe no gusenga. Haleluya! Hari ibintu duhabwa n'abantu, hari ibintu duhabwa n'ubwenge bwo mu ishuri no gushyigikirwa n'abantu. Ibyo birahari kandi nabyo bifite umumaro wabyo, ariko hari ibintu duhabwa no gusenga. Haleluya! Umugisha wo mu mwuka mfite, umugisha wo mu mwuka hari igihe wimanifesta mu mubiri ukagaragara. Hari n'undi mugisha wo mu mwuka tuba dufite mu mubiri utagaragara, twebwe ubwacu n'Imana yacu tuziranyeho. Haleluya! Umugisha wo mu mwuka mfite wose nawukuye mu gusenga, ariko sindasenga bihagije, nanjye ndacyari mu gusogongera. Nimuze dushaka Imana. Haleluya! Imana idufitiye byinshi, Imana yadukoresha ibintu bitangaje, Imana yatwiyereka birenze ibyanditse muri Bibiliya. Oh, cyangwa Umwuka w'Imana akagukoraho, haleluya, akakuvugisha, akagusigamo inyota iri bukunyeganyeze, ugasohoka mu byo umazemo iminsi. Haleluya! Yesu aravuga ngo nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Abantu basenga bafite ukuntu bashinganye. Mwibuke ko ndimo kuvuga ya masengesho akomoka mu mutima w'ukuri, mu mutima utaryarya. Nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Satani yahaguruka, ingabo ze zahaguruka, abagizi ba nabi bahaguruka, inama mbi z'abantu zahaguruka, ariko uyu muntu nta kintu byamutwara. Oh, haleluya! Imana yacu tugire neza. Gusenga kujya kudukorera udutendo, udutendo muratuzi, kujya kudukorera operations. Mu gisirikare nibwo bavuga ngo bagiye muri operation ahantu, siko bavuga? Murumva mfite amakuru yizewe. Mu gisirikare bajya bavuga ngo bagiye muri operation ahantu. Gusenga bijya bidukorera mwene izo operations ahantu tutagejejeyo amaboko yacu, ahantu tudafite ikimenyane kitugezayo. Muranyumva, nshuti z'Imana? Gusenga, umusore usenga azatandukana n'udasenga, umuntu ufite ubuzima busenga azatandukana n'udasenga. Bizamukorera hakurya. Aho amaboko y'abantu atagera, bizamuvuganira, bizamuhishurira ibintu byakozwe aho amaso asanzwe atabasha kugera, aho amatwi ye atagera ngo yumve. Gusenga kuzabimuhishurira. Haleluya! Mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya 6, umurongo wa 8 tugeze kuri 12. Uze gusoma iyi nkuru yose, ni inkuru iryoshye. Igitabo cya kabiri cy'Abami, 6, 8 tugeze kuri 12. Haravuga ngo: "Muri iyo minsi umwami w'i Siriya yarwanaga n'Abisiraheli, maze ajya inama n'abagaragu be, aravuga ati: 'Ibunaka niho hazaba urugerero rwanjye.'" Muri iyo minsi umwami w'i Siriya yarwanaga n'Abisiraheli, maze ajya inama n'abagaragu be, aravuga ati: 'Ibunaka niho hazaba urugerero rwanjye.'" Ku murongo wa 9: "Ariko umuntu w'Imana agatuma ku mwami w'Abisiraheli ati: 'Wirinde guca ibunaka, kuko ariho Abasiriya bamanuka kugutera.'" Uyu muntu w'Imana ntari mu nama z'ibwisiriya, ntabwo ariyo. Umwami yakoranyije inama n'abagaba b'ingabo ze n'abasirikare be n'abajyanama be, baragambirira, bari ukwabo. Nta mutasi w'Abisiraheli wabinjiriye, oya, bari bonyine. Ariko uyu mugabo ubana n'Imana arimo arumva inama zabo atarinze kujyayo. Haleluya! Ngo: "Umwami w'Abisiraheli nawe agatuma umuntu aho ngaho umuntu w'Imana yabaga avuze amuburira, nuko akajya akira muri ubwo buryo, si rimwe si kabiri." Haleluya! Gusenga kuzagukiza, si rimwe si kabiri. Ngo: "Ibyo bituma umwami w'i Siriya ahagarika umutima cyane, ahamagaza abagaragu be, arababaza ati: 'Mbese ntimwambwira umuntu wacu wifatanije n'umwami w'Abisiraheli? Mbese nta cyitso dufite muri twebwe?'" Haleluya! Bivuye ku mugabo uvugana n'Imana, yibwira ko hari icyitso cyabinjiriye. Ngo: "Umwe mu bagaragu be aramubwira ati: 'Oya, nyagasani mwami, ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isiraheli niwe ubwira umwami w'Abisiraheli amagambo uvugira muri chambre mu murere,'" niba ari mu murere. Ariko yaramubwiye ngo uyu mukozi w'Imana bafite, uyu Elisa, ni umuhanuzi wo muri Isiraheli, niwe ubwira umwami we, umwami wa Isiraheli, amubwira amagambo wavugiye mu cyumba. Oh, haleluya! Mwarese tugasenga, nshuti z'Imana, Imana ikadukorera udutendo tudakeneye kugerayo, tudakeneye kuhaba, tudakeneye abatuvuganira. Haleluya! Uyu mukozi w'Imana byagendaga gute? Elisa byagendaga gute? Yabaga yaraye mu nama z'Uwiteka, Imana ikamubwira ibyavuzwe mu ibanga ryo kurwanya igihugu cye. Imana nitugirira ubuntu, iduha abagore n'abagabo basenga muri iki gihugu cy'u Rwanda. Haleluya! Mu itorero rya Kirisito, Imana igarura abantu bafite inyota yo gusenga, ari nta kindi bashaka, bifuza kwicara muri ziriya nama z'Uwiteka ngo bumve icyo Uwiteka avuga, icyo avuga ku gihugu, icyo avuga ku buzima bwacu. Haleluya! Mwari muzi ko ibi bintu n'uyu munsi byashoboka? Urangajwe n'iki? Niki gifite agaciro ku buzima bwawe kuruta kwiyumvira ijwi ry'Imana? Sindimo mbabwira kunebwa. Kwanza abantu b'abanebwe burya ntibanasenga. Umuntu wananiwe n'akazi burya ntanasenga, ntibazababeshye ngo ngenje kuba full time, kandi ubwo ku kazi wakoze amanyanga nka miliyari, none ngo uje kuba full time. Imana iyo ihamagara, ihamagara abakozi. Yesu ajya guhamagara abigishwa, yarobanuye mu bantu yasanze baroba. Nta muntu n'umwe Yesu yigeze ahagarara yasanze yicaye. Hari umunebwe yahamagaye? Ah, ah. Umuntu uza mu murimo w'Imana kubw'ubunebwe arabeshya, arabeshya, ntari icyo ari bumare. Imana niguhamagarira gusenga, uzasengana umwete, uzaba uri umunyamwete, ntabwo uzaba uri umunebwe. Ntabwo gukora Imana ari ubuhungiro bw'abananiwe ibintu byose. Imana irahamagara, ikarobanura, nk'uko ibigo bikomeye byicara bikavuga ngo: "Turashaka umukozi w'ibunaka, twamubonye akora muri iyi banki, twamubonye akora muri iki kigo, kuko tugiye kumuha position iruta iyo arimo." Bakarobanura, bakazana. Niba abantu bafite ubwenge babikora, mutekereza ko Imana itarobanura? Irarobanura, igafata abagore n'abagabo bari bafite ibindi barimo, ikababwira ngo: "Nimuze, muze munkorere." Ikarobanura, igashyira imihamagaro mu mitima y'abantu bari mu kazi, bameze nka ba Daniyeli, bameze nka ba Yosefu, ari abagavana, ari abakozi b'ahantu, igashyira imihamagaro mu mitima yabo. Haleluya! Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya! Nimuze dusenge, Imana ivugane natwe muri ubu buryo. Elisa ntiyari akeneye kuba aho umwami wa Siriya apangira iby'intambara, ariko Elisa yari akeneye kuba mu nama z'Uwiteka, akabwirwa ibyavuzwe mu ibanga rikomeye, kuko kugira ngo igihugu gitere ikindi biba byakorewe mu ibanga rikomeye. Ariko umuntu uba mu nama z'Uwiteka ntazatungurwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Umwanzi Satani n'ingabo ze bazamutegera aha. Uwiteka amubwira ati: "Burya ahantu usanzwe uca wiba ariho uca, ca ahangaha." Uwiteka amubwira ati: "Urwo rugendo rusubike. Yego, ntacyo wari bube, ariko sinshaka ko unakomerekaho gatoya, sinshaka ko unatinda mu bitaro." Oh, haleluya! Inama z'Uwiteka twese ziradukinguriwe. Reka musozo. Amen. Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ariko itandukaniro ryazanywe no gusenga. Twe kuguma kuri aka karongo kavuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, hanyuma twe gusenga nk'uko yasenze. Nimuze dushire ubute, dushire ubunebwe, shaka Imana. Abanebwe bigushuka ngo bakubwire ngo ariko igihe wasengeye, Imana yarabyumvise. Yego, yarabyumvise, ariko nkeneye kubibona byimanifesta, byambara umubiri nkabibona. Haleluya! Nzarekera gusengera icyo ndimo nsengera ari uko cyambaye umubiri nkakibona. Abanebwe bigushuka, haleluya, bigushuka ngo Imana yarumvise. Ni koko yarumvise, ariko nibwo yumvise, ntegereje kubibona byambara umubiri, ntegereje kubibona binsanga, ntegereje kubibona bikoreka. Haleluya! Nkabivaho nkajya ku kindi. Imana yacu tugire neza. Amen. Esiteri yari kuba umugore usanzwe, yari kuba umwamikazi nk'abandi, wenda yari bumere nka Vashiti. Ariko itandukaniro igituma tumuvuga uyu munsi, twebwe ntabwo tuvuga ubwiza bwe gusa, nubwo yari mwiza, ariko abasoma Bibiliya murabizi neza ko ubwiza bwe butari bubuze Abayuda gupfa. Mwasomye Bibiliya. Haleluya! Ubwiza bwe wenda bwamuhaye kuba umugore w'umwami, ariko ubwiza bwe ntabwo bwari butume bene wabo badapfa. Gusenga kwazanye itandukaniro ku buzima bw'umwamikazi udashonje. Ariko abantu b'iki gihe, ubundi dufite ikihe kibazo gituma tudasenga? N'ibibazo dufite, mwebwe iwanyu nta biriyo? Iwanyu nta bibazo bihari? Mwaranyuzwe? Niba nta n'ibihari, basi bwira Imana uti: "Imana, ndagushaka." Ko bavuga ngo uravuga ko uriho, kujya wiyereka abantu, nanjye ndashaka kukubona. Ariko noneho n'ibibazo turabifite, twagerageje mu bwenge no mu mbaraga ntibikemuke. Icyazanye itandukaniro mu buzima bwa Esiteri, icyo tumuvugaho uyu munsi, ni uko yagize umwanya wo gusenga, agasenga adashonje, agasenga atambaye ubusa, agasenga mu bifatika ntacyo yabuze, ariko agatindana n'Imana. Umwamikazi usenga, Imana igahinduranya amategeko. Utwo niko dutendo navugaga. Iyo umuntu yasenze, Imana inyuranya ibihe. Aho amaboko yawe atari bubashe, aho ubwiza bwawe n'igihagararo cyawe bitari bukore, Imana igakora. Haleluya! Imana igahuza ibintu n'ibindi. Umwami abura ibitotsi, yibuka gusoma mu gitabo, arambura exactement kuri page ivuga kuri Moridekayi. Biriya ntabwo ari hasard, ni ibintu bikorwa iyo turimo dusenga. Ntabwo ari impanuka, ntabwo ari ibintu bipfa kugwa gitunguru. Haleluya! Imana ihuza ibihe. Gusenga kwabo gutuma Imana ihuza ibihe. Uyu mugabo mubi washaka kubamara, Hamani, Imana ikiyaranja, igahuza intambwe za Hamani no kurimbuka kwe. Nakora ibi, yikubite ku birenge bya Esiteri, umwami agaruka agira ngo agiye kumufata, none amurimbure burundu, umujinya wari uje awurangirizeyo, ntarekeraho. Gusenga kwacu gutuma Imana ihuza ibihe. Yemwe bakobwa n'abahungu mwabuze ba fiancé na ba fiancée, nimusenge, Imana ihuza ibihe. Imana ishobora gucisha umuntu hano i Karongi azanywe no guhura nawe gusa, akaza muri mission y'akazi mu rugendo tutazi, akaza ahangaha gato gusa. Gusenga k'umukobwa ko wamuhamagaye, gusenga k'umusore ko wamuhamagaye. Haleluya! Reka duhese icyubahiro. Haleluya! Gusenga kwawe kwatuma ikigo gishyashya kibakereye muri iyi Karongi. Haleluya! Kwatuma ikigo gishyashya gifungurwa muri Kigali kugira ngo ugire umwanya runaka wicaraho. Reka. Duhese icyubahiro. Haleluya, haleluya. Gusenga kwawe kwatuma hari ibintu bitangira kugira ngo ubone buruse, wige urangize, bikarangizanya nawe, bigahita bifungira kuri wowe cyangwa mu kanyumba. Nshuti z'Imana, haleluya. Koroneliyo mu Byakozwe no mu gice cya 10 yari kuba fandi nk'abandi bose, yari kuba umukuru w'abasirikare nk'abandi bose, ariko gusenga kwe kwatumye aba fandi wabonanye na marayika. Uratekereza uwafandi agiye ku rugamba yatsindwa? Uratekereza mu basirikare be hari n'umwe wapfa? Afandi uvugana na marayika. Marayika yamugezeyo ngo aramubwira ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byageze imbere y'Imana nk'urwibutso. Haleluya. Imana yacu tugire neza. Amen. Ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Reka ndangirize kuri aka ngaka, nshuti z'Imana. Niko ku Mwuka aradufasha. Iyo dusomye urwandiko Paul yandikiye Abaroma, igice cya 8, umurongo wa 26, haravuga ngo uko niko n'Umwuka dufasha mu ntege nke zacu. Abaroma 8:26: uko niko n'Umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Uko niko n'Umwuka dufasha. Agira gute? Adufasha mu ntege nke zacu. Bafasha umuntu wicaye cyangwa n'umuntu nawe urimo gukora? Haleluya. Ndamutse nje kugufasha kubaka, waba urimo kubaka nanjye nkagufasha kubaka. Muranyumva, nshuti z'Imana? Haleluya. Ibintu by'ubunebwe byo kuryama, umuntu akavuga ngo Umwuka azamusabira, ntabwo ari byo. Bibiliya yavuze ngo kuko Umwuka adufasha. Umuntu afasha umuntu wicaye, afasha umuntu urimo gukora icyo kintu, afasha umuntu urimo gukora icyo kintu. Haleluya. Ntabwo adukorera, araza adufashe, hanyuma tunihire iminiho itavugwa, ngo kuko azi uburyo dukwiriye gusenga, azi n'ibyo Imana yibwira, azi n'ibiri mu mutima wa Data, ariko afasha abahagurutse gusenga. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe ko uyu muryango ukinguriwe abantu bose. Inshuti z'Imana, nimuhaguruke dusenge. Nifuza ko iyi minsi 7 yazana itandukaniro mu buzima bwawe, wakwitanga ukava mu bikurangaza, wakwitanga ukagabanya umwanya wo kuba kuri telefone, ugasigarana iz'akazi, iz'umuryango, izangombwa. Wakwitanga ukagabanya filime na social media, bya bindi byose turangariramo. Wakwitanga ukava mu mugoroba w'ikigare, umugoroba w'ikigare, ukamara amasaha 2 uvuga ubusa, ukamara amasaha 3 umuvuga ku bantu, nyamara inama z'Uwiteka zigutegereje. Wakwitanga ukibuza ibyo kurya. Birasa nk'ibigenda bitagezweho, kwiyiriza birasa nk'ibitagezweho. Mu bwenge bwa kimuntu cyangwa bwa kiganga bashobora kugira ibyo bakubwira, uretse ko ubushize nasomye bakavuga ibyiza bya jeûne, uburyo bikura imyanda mu mubiri, kandi byanditswe n'abaganga bize. Ariko si icyo mvuga gusa, imyuka yacu iba hejuru y'iyi mibiri, tukabasha kumva ijwi ry'Imana. Sibwo Imana ivuga ibisanzwe ivuga, ariko parasite zo kurangara n'ikigare n'ibiki zigatuma utumva ijwi ry'Imana. Wagira ibyo wibuza, wakwima ibyo kurya, ukagira imbaraga, umwuka wawe ugategeka uyu mubiri, ukagira imbaraga zirekura ubusambanyi, ukagira imbaraga zicika ku migozi y'uburyo bwose biboshye ubuzima bwawe, ukagira imbaraga zo kubabarira abantu wari warananiwe kubabarira, inyota y'Imana ikakugarukamo. Ni agahinda kuba umuntu aba yarigeze kugira ibihe byo gusenga akongera akabivamo. Nta kindi kibigarura, ni ugutangira nyine gusenga. Reka iminsi 7 dusigaje uyifate nk'iy'agaciro. Ndabizi n'ubundi wasenga uri wenyine, ariko impamvu tuba twasenze nk'itorero ni ukugira ngo duterane inkunga. Ubuzima bw'amasengesho si ibintu umuntu akora rimwe na rimwe akavuga ngo ngiye kugerageza Imana ukwezi, ngiye kuyigerageza iminsi 3. Oya, ni ubuzima, ni lifestyle. Urasenga, ukongera ugasenga, ukaruhukaho gatoya kugira ngo umubiri wawe umere neza, ntusaze imburagihe, ntuwice, nawe urawukeneye, ariko ukongera ukinjira mu bihe byo gusenga. Si ibyo kuvuga ngo nashatse Imana ukwezi ngo kurangira ntayibonye. Yari ikigukuramo bya bindi byose bikuzuye, yawongera ukigira imbere, wari kuyibona, wari kuyumva. Gusenga kandi ntabwo ari ruswa duha Imana. Hari igihe gusenga kwawe kudakora ku Mana gusa, ahubwo gukora kuri wowe, ugahindukira imbere y'Imana. Byari byarakunaniye ukabibasha, kandi nabyo birakenewe. Gusenga kwaguhindura izahabu, ugakuraho ibyondo by'ibyaha n'umwanda w'ubuzima n'ibintu byose bitajyanye nawe ugereranyije n'imyaka umaze mu gakiza. Reka tubwire Imana ngo: Mana, ndabyifuza, ngwiriza imbaraga muri iki gitondo. Wibuke ko gusenga k'umunyabyaha ari ikizira ku Uwiteka, ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Ubwo turimo tuvuga ibyo gusenga, nawe utunganye umutima wawe, aba ari uheraho ubwira Imana uti: Imana, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Uyibwiza ukuri kuko itandukanye n'abantu. Twebwe turareba ibyo ku munwa, ariko yireba mu mutima. Uyibwire ngo: nkiza, nkiza bya bindi abantu batazi, nkiza bya bindi nkora mu gicuku abantu batandeba, nkiza bwa buzima bwo kwirarira no kwirata, nkiza bwa buzima bwo gushaka kugaragara aho gushyira hejuru izina ryawe, nkiza ibibi binyuzuye, nkiza Mwami w'abami. Mubwize ukuri, ni umunyembabazi. Mubwire ngo: nkiza yanjye so yananiye. Mubwire ngo: nyambike imbaraga zo gusenga, nyabigerageza bikanga. Umubwize ukuri. Data, tugarutse imbere yawe muri iki gicamunsi, ndagushimira kubaho kwawe kuri hagati yacu, ndagushimira kuri hano hantu kandi witeguye kumva ikizamuka mu mutima w'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Umva gusenga kwe kandi usubize gusenga kwe. Kiza wifuza gukira, kiza wifuza gucika kuri icyo cyaha n'iyo ngeso, arabishaka ariko ntabibashe. Reka imbaraga zawe zigendagende muri iki gitondo, zimukoreho, zimusange, zuzure muri iyi sare, zisange n'abadukurikira hirya no hino n'abazadukurikira. Imbaraga zawe nizigendagende, zicagagure iyo ngoyi y'icyaha, azinukwe, azinukwe, atandukanywe n'icyo cyaha burundu. Imbaraga zawe nizigendagende, zicagagure uwo mugozi umwanzi Satani yamuziritse, zicagagure ubwo buretwa umwanzi Satani atwaje igitugu ubuzima bwe. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ndakata uwo mugozi umwanzi Satani yamubohesheje, nucike, nutandukanywe n'ubuzima bwe, nakurweyo, nabohoke, nabe mutaraga, nabe muzima. Ubugingo bwe nibusabane nawe, umwuka we nusabane nawe, nacika kuri icyo cyaha. Izo mbaraga zamwubararagaho zituma adakora ibyo gukiranuka, zituma adasenga, uyu mwanya ndazomorora ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Imbaraga zimutsikamira mu nzozi ndazitandukanya n'ubuzima bwe. Uyu munsi ijuru nirimukingukire, arota inzozi zo mu ijuru mu izina rya Yesu. Kurota inzozi mbi ntibishyirwaho iherezo muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ubwoba bw'urupfu umwanzi Satani yujuje ubuzima bwe nibukurwa mu buzima bwe, nibukurwa mu bwenge bwe. Azarama, azabaho, azasaza yarakoze ibyo yagombaga gukora byose. Imbaraga zawe nizikore no ku mwuka we, zikore ku bugingo, zikore ku mubiri. Indwara zose zimuke muri uyu mubiri mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe rirambwira ngo ni wowe warira gukiranirwa kwacu kose, ukadukiza n'indwara zacu zose. Muri zose harimo n'izi zimuriho mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Reka ubuzima bwinjira mu mubiri we, reka amagara mazima yinjira mu mubiri we, reka ibyananiwe na siyanse bikoreke mu mbaraga z'ubumana mu izina ryawe Yesu. Urabishoboye Mwami w'abami, urabishoboye. Reka impano ye yasinziriye yake, yongera asabane nawe, yongera asabane nawe. Reka iki cyumweru kimubere icyumweru cyo kugwiza imbaraga, icyumweru cyo gushobora ibyari byaramunaniye, icyumweru cy'ubutsinzi, icyumweru cyo kugwiza imbaraga z'ubumana, icyumweru cy'ubusabane hamwe nawe, icyumweru kimwegereza amasezerano ye, icyumweru gikurura ibyo wamubwiye, icyumweru cy'attractinga, kigiza bugufi amasezerano yawe ku buzima bwe, icyumweru cy'imbaraga, icyumweru cyo kugendana nawe, icyumweru cyo kwikomeza kuri wowe. Urakoze, Mwami w'abami, urakoze Data. Data, mpesheje umugisha ubu bwoko bwawe bahisemo neza baza kuba mu nzu yawe. Mwami, ndasenze ngo bahabwe umugisha. Ubuzima bwabo nibureflecte ubwiza bwawe, ubwiza bwawe nibubagaragareho mu buryo bwose, mu buryo bwose. Bagira umugisha mu mago yabo, bagira umugisha mu mirimo y'amaboko, bagira umugisha mu rubyaro. Ibyo bagerageza gukora byose bibabere byiza. Shyira umugisha mu biganza byabo, projets zabo zihabwe umugisha, iterambere ryabo ryihute, iry'umwuka n'iry'umubiri. Imiryango yari ikinzwe igihe kirekire nifungukire imbere yawe mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe nibubabeho, ubwiza bwawe nibuzane itandukaniro mu buzima bwabo. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo nitugire umwete wo kumvira Uwiteka Imana yacu, ngo uzadusumbisha amahanga. Gwiza umwete wo kukumvira mu mutima we, ibyari byaramunaniye nabishobore, kugira ngo umugisha wabikiye abakiranutsi ube umugabane we. Urakoze, Data. Mpesheje umugisha abakoze imirimo itandukanye mu nzu yawe, abatuma ubutumwa bwiza bugera hirya no hino, abatuye mu mwanya wo kukuramya, mu mwanya wo gusenga, nibahabwe umugisha. Abazindutse bategura hano hantu kugira ngo twicare neza, nibahabwe umugisha. Abana bawe bateye intambwe baza mu nzu yawe, nibahabwe umugisha. Buri muntu wese warambuye ikiganza cye kugira ngo ye kuza mu nzu yawe imbokoboko, nahabwe umugisha. Utabonye icyo azana kandi yabyifuzaga, mugarukeho, Mwami, umuhe umugisha, umuhe akazi, umukingurire imiryango, kandi umuhe ubwenge bw'imigenzereze. Nabona icyo gukora azagikore anoza. Urakoze, Mwami, ngaho ugendana natwe. Mwami, tuguhaye n'iyi gahunda yo ku mugoroba w'abashakanye, uyibanemo natwe. Turifuza kubaka ingo utuyemo. Suka imbaraga zawe n'amavuta yawe ku bakozi bawe bari buduhagarare imbere, ku bana bawe turi bane hariya hantu. Urakoze, Data, icyubahiro.